Ariko byo ubu rero nawe ngo namwe muce ngo nari umupagasi wanyu, ndirirwa mbatekeye, mujye muca ahandi uko bimeze. Dore iki nacyo ko kinkanure n'urutwe rubi. Ubu rero murice, nyoko yirirwa agenda yakarabyemejeje neza, iso nawe yirirwa mbeshya, yanteye inda, none mashaka kunya mwabigogi n'ibinyendaro gusa. Si urandeba ikizi? Nta mwe ufitiye nayo ndasa nazo yangiriye. Niko ubwo se urimo urarurizwa n'iki? Dore uko ameze, kankudihira urire rimwe. Dore iki nacyo n'urutwe rubi, nta soni gusa. Rira nyine, rira. Gusa aha ndishimye gusa, mperutse kurya rasita agatelefoni, anyemerera imodoka miliyoni 2, nsigaye nkodesha ahantu heza. Ariko mwana we, uyu mugabo kuko yagiye, uzi ko wasanga ibintu natekerezaga ari byo, ibintu nakekaga ari byo. Si umuntu umaze ibyumweru 3 atagera mu rugo, nta na telefone ye itariho. Nibyo, ibintu natekerezaga nibyo. Ashobora kuba yarateye wa mukobwa, umukozi agende n'umugabo ahita afata imyanzuro agende, bavire mu rugo kimwe. Biragaragara ko bari bafitanye gahunda, nanjye ntazi ibyabaye. Ariko Mana, ni ukuba mfashe gusenga kwanjye, bigaragare ko nasenze. Ibiryo se byo ndacyanabishoboye, ibyo nta n'ikintu bimariye, ndabirya se ngo bigere ku mutima? Uru rugo ni abana n'iki? Mana, nzabishobora? Hmm? Umuntu wari waramenyereye kurya mbona amafaranga, buri kintu cyose kiza neza. Ariko nta kundi, hamwe n'Imana izabimfashamo. Reka manze ntegereze menye uko bimeze, nta kundi. Umusatsi nawe wakuze, ariko n'ubundi mbona umusatsi ari umbera da. Ibintu byo kwiyogoshesha oya, ngiye gutereka umusatsi disi we. Ubona indera, karibu. Sitari. Eugene. Zuma pyomfyo. Oui. Ayiwe. Uraho? Nawe neza? Mm. Barakomeye? Komera cyane, Yesu ashimwe. Sahimbaza. Umaze ute se? Meze neza. Ego kuko umeze neza se? Ah, ndi mu myiteguro y'ubukwe. Ubukwe? Ego kuva muri ryari? Mfite ubukwe mu mezi 2 ari imbere. Niyo mpamvu ndi mu myiteguro rero, kugira ngo ibintu bizabe bimeze neza cyane. Umva ko uri mu kazi kose kabisa. Cyane. Mbese umukobwa nizere kutisodetse kamemu, ndabizi neza. Ntago nakwisondeka, ni umukobwa mwiza. Yego. Ni umusore. Yego. Ni mwiza, mbese ateye neza. Wow. Nka wamunyeretse se nkareba? Reka sinanatinda, ndashaka kwigendera kuko nari maciye nk'umuntu nzi kutumva. Ndabana yego nze ngusuhuze. Da, singuye. Ngo? Uyu? Uyu ni we sheri wanjye. Uyu? Hey. Uyu nguyu? Uyu nguyu. Uyu yari umukozi wanjye, bamuteye inda. Wize utwite, uzashaka umugore utwite? Utwite? Utwite nyine. Atwite sindaya. Yaratwite. Umugore wanjye atwita? Uyu mugabo wanjye yamuteye inda, baranagenda. Ye! Ngo nawe ufite ubukwe rero. Ati amahoro rwose akira ibere. Reka nigende. Bye. Iyo nkuru nibeye kuko ntago ngiye nabyihangana, nta nubwo nabyumva. Oya, ntago nabikunda komana, kuki utanga ikigeragezo koko? Harya ngo utanga ikigeragezo umuntu abasha kwihanganira, njye ntago nakihanganira. Ntago nakihanganira rwose. Ibintu nkoreye byaba ari ibiki koko? Yaba yamugore aranambeye. Ngo umugabo we yamuteye inda se bahuriye he? Sheri wanjye twari dufite ubukwe vuba, twendaga kurushinga. Oya mana we. Bararwose. Gusa ubu koko ibyo uriya mama yambwiye nibyo ra? Ubu koko umugore wanjye baramujyanye? Ntabwo ngiye nabyumva kabisa. Injira nawe. Sinibwiraga ko wansigara. Bravo. Uraho? Aho neza. Uraho neza. Amakuru, amakuru ni meza. Abyerere wa mugabo. Ntarakarasa, ntarakara, umugore wanjye ntiwamutwaye? Ntarengana jewe. Waramujyanye wowe. Mujyana heza. Shabyorore mwana, umugore wanjye bamuteye inda, umugore wanjye baramujyanye kandi sha ndagushidikanya. Ndarengana, bro. Urengana? Urengana iki? Ni ukuri. Kuba ushize nakweretse amafoto, kuba ushize nakubwiye ko mfite ubukwe, ukambwira ngo nkwereke amafoto, umbaza umukobwa ndamukwereka, urambwira ngo uramukunda. Ndarengana, ni ukuri. Cya gihe waramunyeretse ndamugushimira, namubwira ko namukunze, ariko nahise mureka. Nase ko wambwiye ko uzajya umuncungera, nibura nta muntu wabonye waba waramujyanye? Wapi, nahise muvaho kuko nabonye ari inshuti yanjye, ndafatiye aho muzamuhemukire ati reka mbivemo. Mbo urabizi? Nihigira undi. Urabizi? Njyewe ndagukeka. Genda, arengana ariko. Waba urengana, waba utarengana, ngiye kubikurikirana. Ikindi, nindamuka menye ko hari ubwo mwigeze guhura, uzambona. Ni ukuri, bro, ntabwo Turi nakwemukira pe. inshuti, turi inshuti, ariko nindamuka menye ko wowe ku giti cyawe hari ikintu wigeze umukora, uzambona. Ndetse mva n'iruhande, mwana, mva n'iruhande, mva n'iruhande. Komera cyane. Yampaye nka data, wampaye kariruzi. Ikibaho se? Uraho yewe. Komera cyane. Uraho, uraturamye. Ndaho, ndaturamye se gute kandi urimo kuntuka? Ndaturama kwa nini? Si ubwanwa. Amakuru se? Ni meza. Ukibaho? Ndacyabaho rwose. Abagabo bari abakera, ndakurahiye. None se kandi Uricaye, uratuje, nta kibazo ufite ba ba ndetse kwicara iwanjye. Ah, ba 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 ba, madamu ari? Madamu yagiye mu kazi ariko. Ariko ko akora neza? Arimo gukora, nta kibazo. Agora raporo ko agakora? None. Umwana se? Umwana namuhaye nyirakuru kuko umwana yaramusigiye. Wamujyanye ku cyaro? Sha, uheruka inzira mu kirere. Gute se? Madamu wawe ese n'uwawe? Ni uwanjye. Cyangwa ha None se ntitwasezeranye? Waramukoye? None. Hari ibigabo ariko nka bitatu hari byagutwerereye, birimo biriyishyura mu nkwano waba wara Ibyo si bikwiye. Ah, baba, reka nkubwize ukuri, umugore wawe aratuje, ameze neza, ari ku Gisenyi. Gerageza ngo waramugurishije, ni ikibazo. Ibyo uvuga urimo urabwira njye cyangwa urimo urabwira urimo kumva? Umugore wawe yibera muri lodge. Umugore wawe afite umugabo. Twarumiwe, twarumiwe. Karirose araho yarateretse ubwanwa, si uracyaca inzara zo ni ibibazo. Umugore wawe araho tayari. Aya, ayo makuru ntabwo nyemeye, ntabwo nyemeye kuko umugore wanjye nza ko yagiye mu kazi. Njye nashakishije ahantu uba, umubwire iyo nkuru mbi, nayita nako ni mbi. Reka nkubwire, subirayo wigendere. Ubwo nyine unyishe mu bwonko, ntabwo nzi neza impamvu yaba itumye umbwira aya magambo. Utohozo rero urasanga ari ibyo. Karirose we, sigara amahoro, sigara amahoro wa mugabo. Uba wigendeye nta Sigara muri ako gahinda kawe. Yewe, tuzasubira, nzagusura. Hano yanjye, umugore yikore ampana umwana, umwaka urashize none ubu uyu munota n'umunsi uriya mugabo arambeshya, nibyo koko. Nanjye nkabona umugore yambwiye ko azanyohereza 10,000 byibuze buri cyumweru cyangwa buri kwezi, ajya yansunikira ngo ngure amata y'umwana, naho we ubwe yaragiye arituriza, nta n'icyo yigeze ambwira, n'ibyo 10,000 ntabyo yigeze ampa. Ariko mana, gusa nyine nta kundi, ubwo ngubwo nyine iri ni ishuri ndaryizerera hano.